sheke kuzerika mubwiza ukuri nuko undi ari kintu cyakuzagukorera n'igikize nkanje mbirimo buriya ndashaka kugenda nkarundanya amafaranga twa dusese twa tuza tukuratishiza bitanu nge nzazana amadolari nzazana nkangahe se nzazana nkangahe mbyihuze se buriya nkakaja akaja nje nako kamaze kuko mu kwezi njya desamili Guki ufite ubushobozi bwa uri tinga tinga se uri makuzungu uri iki muri byose nge nawe turi kuburana nyine nawe turi kuburana nibombe ibyo nkubwira utabyemera igendere kuko nago nge nawe turi kuburana gishatse nate nkagatinike agusohokana tenke sigunanwa mi eh sara ipo muri kantine nje nkwa rufura nyine nyine sanga mu kigwa nkwa rufura nyine arepo muri kantine rekareka nakujyana nka kugurira mandazi urumva rero nyine ajya gira igikoma kiryo Zicoma cyangwa cyaryo byatari umva ngiye mu gikoma se nabya abandi bose shabaje bacyanga n'abandi bose ndakareka ngiye nago nakimwe igikoma abo baje bacyanga nge sindimo uziko ni saha namba ritagura 10,000 si isa yakore ipfurika banzire nayibonye tu uzabona amafaranga yego ise si 1,000 iyi ni 1,000 ari rwose ari kugira ari arugumye ngiye nago nge namba risaza 1,000 ngiye kugushakira ifungo ndishaka nuribona uzaza ndebe nayo ndahari nze no kuri Vasha, umva. Yewe. Wowe se wowe wambwawe ngushaka iki bwe. Bite se giko. Meze neza. Ya muhungu se mwarimo ari kuvugana ibiki? Ni ibintu biraho by'abanyeshuri. Ishuri. None se ko mukanya nagira ngo tubonane inyuma y'ishuri tuganire. Inyuma y'ishuri? Tuganira kubisa. Nyine urabona ya manota ubushize nari nagukase. Nagira ngo turebe ko twabyiga umwe tukareba ko tubigenze. Amanota nta kibazo. Sawa noneho gira mu ishuri mo gakeye nyine uwo urahita unsanga inyuma nta kibazo. Sibyo? Umva sha. Muri kumara cyaho nga mwese. Umva mwese mu ishuri vuba vuba. Soni. Umva nyine ntutinde kandi ntihagira umuntu urabuka ko iyo gahunda tuyifitanye sibyo bibi kuna nyine tudaye natice mapanga gutuki wacu ako wowe ugize umwe makuru cyangwa umwavuka wagire ibintu kure
byinshi. Meze bitese. Meze neza. Ako shaho no kwimana reka mubwire ukuri. Ukugiye kukubwira kandi ugufate nk'ukuri. Mu banyeshuri bose mfite. Uteye neza. Uteye neza ariko nawe ubyumva. Nagira ngo umwana yagiye kukurema nyine. Ako se kuri kuntinya. Oya nyigera nta kibazo. Umuntu tubona se tubonera hehe. Se umuntu wakubona uri kuntu. Sese nakubwira ngo nsange inyuma nari nyobwe ko nawe ngiye nareka. Ngira nta kibazo. Oya nta kibazo ariko. Ako bundi wagiye ureka tukaganira koko. Ikibazo cyo mu nota mba nabirangije buri rege njye guhamagara nanjye nakwize nubizi se ndabafashe ufashe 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 iki wo gafatwa n'imbiri so vayo hano hasoni ubafashe bi oya ugejejwe hano n'icyo wagicucu menge kuri toilette kuri toilette kuri toilette bakubwiye ko baza kuri toilette baje kureba ibitabarebe ntabwo nzabivuga ibi byiso aya maso areba ibitayareba ngiye nayakuramo kimwe nzumva wavumvuye wavuze utugambo uru rurimi nzarukuramo uranyumva isoni ntireke n'ishuri vuba nzakumena Neshure wanjegerawe akibona ubundi gari sude neshure kitazaturaburiza sibyo Ndawasomana
ndamuzi.